Manager wa Cedric nawe akomeje ko yajya mu byago bikomeye cyane. Urabona kino kigabo ngo ni Shafi kizahagarara he kuba cyahohotera abantu? Urabona kino kigabo ngo ni Shafi gifite umupaka wo kuba cyahagarara mu kureka kuba cyahohotera buri muntu wese gihuye nawe? Ese ko tubona gikomeje kuba cyatera ubwoba manager wa Cedric ngo amuhamagare ku neza cyangwa ku nabi, ese aramuhamagara? Ko tuzi ko na telefone ya Cedric nawe se atayifitemo akabyaramwe, uratekereza none araza kuba yamuciye ute? Ibyago byo bikomeje kuba byaba ibyago, noneho bikomeje kuba byagorana. Ese ko tubona urukundo Alice we rwenda kuba rwamusaza, ko tubona Alice we kuba yarakunze Cedric akomeje kuba yahura ibyago bikomeye cyane, ko tubona akomeje kuba yatumuka ku rwego rwo hejuru, atekereza buraza kuba byagendutse Alice ndetse na Cedric ibyabo bikomeje kuba byaba ibindi bindi. Kuba Alice yarakunze Cedric, akomeje kuba yarira ayo kwarika amushakisha, ariko yabuze ahantu yamukura. Ese uratekereza ko hari igihe kiragera Cedric akaba yava hano hantu bamuzirikiye, akaba yagarukira Alice wacu, akaba yava mu marira? Guys, nkwaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano kuri Mutsiga Empire, ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujyane mu biganiro byose tuba turi gutegura umunsi ku munsi hano kuri Mutsiga Empire. Ndagira ngo ube watanga ibitekerezo, ube wambwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu buzima bwacu. Mugihe uri kubageza zino Benisenti, nitwa Nonsenga Venkey. Ese wowe uratekereza ko kuba kino kigabo ngo ni Shafi kigenda gihura na buri muntu wese kikamuhemukira, kigenda cyumva ko amafaranga gifite cyayasuzuguza buri muntu wese gihuye nacyo, uratekereza ko birazi kuba byarangirutse? Ko tubona gikomeje kuba cyazenguruka mu bantu bose kibahohotera, ko kigeze no kuri manager wa kampani ya Cedric, uratekereza kiraza kuba cyamusigamo amahoro? Turabizi ko bwa mbere bashwanye ndetse bakenda no kurwana, none kuri ino nshuro kije cyafatiyeho, noneho gihise kinafungaho kugira ngo nikinamuhohotera atatabaza ngo bumve. Ese uratekereza araza kuba yava muri bino bibazo byose ari kunyuramo? Uratekereza manager wa Cedric ibibazo byose akomeje kuba yanyuramo araza kuba yabivamo ute? Bikomeje kuba byagorana bino bibazo byo, intambara ikomeje kuba yaba intambara, ndetse ibyago bikomeje kuba byaba ibyago. Cedric ndetse na Alice kuba barwana intambara y'urukundo, mu kuba barwanira uburenganzira bwabo kubera ko bakundana, imiryango zabo zitabashyigikiye, bikomeje kuba byagorana. Ntabwo tuzi ko Cedric hari igihe na kimwe kizagera bakumva ko yababera umukwe mu gihe ataragaragaza uwo ari we, mu gihe Cedric atihisha, mu gihe Cedric akigaragaza yanga kuba yagaragaza ko ari umukire afite amafaranga. Turabizi ko batazigera bamwakira muri uyu muryango. Turabizi ko uyu mukobwa ngo ni Igihozo amuzira urunuka, turabizi ko amwanga urwango rwo hejuru. Ese uratekereza ko kuba Gihozo akomeje kuba yanga Cedric ku rwego rwo hejuru, uratekereza ko uru rwanga amufitiye, namara kuba yamenya ko Cedric afite amafaranga nk'uko yabyifuzaga, uratekereza bizagendutse? Ese azamusaba imbabazi? Ese utekereza ko muri bano bantu bose bahemukiye Cedric hari umuntu ukwiye kuba yamusaba imbabazi akazihabwa? Ko tubona bakomeje kuba bamuhemukira ku rwego rwo hejuru, ko tubona Cedric bakomeje kuba bamufata nabi cyane, ko tubona Cedric nubwo akomeje kuba yarwaniye intambara y'urukundo, nubwo Cedric akomeje kuba yarwaniye intambara, ko tubona ibyago byo byakomeje kuba byaba ibyago, utekereza ko bizarangira ute? Alice we turabizi ko agahinda kenda kuba kamwica. Alice umubabaro, agahinda bikomeje kuba byafata urundi rwego. Ntabwo tuzi Alice ukuntu bizagenda kugira ngo azisange nawe ameze neza nta kibazo afite, kuko ibibazo byo dukomeza kubona ko bikomeje kuba byiyongera kuva Cedric yahamagara Alice ntibavugane gusa, Alice akabona ko ari nimero ya Cedric imuhamagaye. Byakomeje kuba byagorana cyane kugeza na n'ubu. None ahangaha Alice noneho ari kwitwara nk'umuntu w'umusazi. Alice ntabwo tuzi nimba ataraza kuba yarwara, kubera ko kuva yabura Cedric mu buzima bwe, kuva yabura Cedric iruhande rwe, ubuzima bwe bukomeje kuba bwagorana. Alice kuva yabura Cedric impande ye. Turi kubona ko ibye byose imbwa zabirwaniyemo. Ese aratuza bigenze ute? Alice, uratekereza ko araza kuba yaturiza ahantu hamwe bigenze ute, ko tubona situation ikomeza kuba yaba mbi cyane, ko tubona ubuzima akomeje kuba yanyuramo bukomeje kuba bwamugora cyane? Uratekereza biraza kuba byarangirira hehe? Ubuzima bwa Alice bwo bukomeje kuba bwajya mu byago, amarira yo arakomeza kuba yaba amarira, agahinda gakomeje kuba kamwica cyane, ndetse habuze n'umuntu n'umwe wamuhumuriza ngo atuze, kubera ko umuntu yifuza yamubuze mu buzima bwe, byararangiye. Kuba yarabuze Cedric iruhande rwe byakomeje kuba byamutera ikibazo gikomeye cyane. Yo, urabizi se, Alice urukundo yari afitiye Cedric ni urwanyarwo. Alice disi mbere hose yarabyirengagizaga, kuva yabona Cedric yaramukunze bya nyabyo, nubwo ye yaranze kuba yabimubwira. Alice twamaze kuba twamenya ko ari umukobwa ufite n'umuco nyarwanda mu kuba atafata iya mbere ngo abe yabwira umuhungu ukamukunda. Yo, noneho Cedric we akaba barakomeje kuba yacamo, ntabwo tuzi ko nawe azatebuka vuba ngo abe yakura umwana wacu muri aya marira akomeje kuba yanyuramo, muri aka gahinda akomeje kuba kamwica, muri uyu mubabaro ukomeje kuba wamutera. Ese bizarangira ute? Guys, nongeye kuba naguha ikaze wo mukunzi wa filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Nongeye kuba naguha ikaze kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, kandi nongeye kuba naguha ikaze hano kuri Mutsiga Empire. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano kuri Mutsiga Empire, ndagusaba kugira ngo ube watanga inkunga yawe, maze ube wakanda kuri iyo buto ya subscribe, kugira tujyane mu biganiro byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi hano kuri Mutsiga Empire. Ndagira ngo ube watanga ibitekerezo, ube wambwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Murabizi ko tubakunda cyane, murabizi ko muri abantu b'agaciro mu buzima bwacu, murabizi ko muri abantu b'intwari kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Rero urukundo mukomeje kuba mwatugaragariza, urukundo mukomeje kuba mwatwereka ko mwakunze filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, natwe niyo mpamvu tutazatezuka ku nshingano zo kuba twabakorera filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri imeze neza ndetse isa neza. Murabizi ko nubwo haciyemo iminsi 2 tutaba filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, mwabonye ko isezerano ryo twabahaye ko uyu munsi tuzabagezaho filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri twarisohoje. Nubwo yatinze, ariko byanga byakunda. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ibibi birarutanwa. Nubwo yatinze, ariko murabona ko twagezaho tukaba twayibahereza, kubera ko hari twarahuye n'utubazo. Ese urayikunda cyane filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri? Urayikunda bya nyabyo? Tanga ibitekerezo, umbwire nimba filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri uyikunda bya nyabyo. Ariko murabizi ko ahantu tugeze kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, buri muntu wese uyikunda, buri muntu wese wamaze kuba yayiyumvamo, arabizi ko habamo ubutumwa bwa nyabwo, ku buryo buri muntu wese ureba filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri abona ko filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri ari filime ya mbere muri uru Rwanda ikinitse neza, ndetse ari filime ya mbere muri uru Rwanda ushobora kuba warebamo ugakuramo ubutumwa bwa nyabwo. Rero nje kuba ndi hano kuri Musiga Empire, icyo nshinzwe ni ukuba nashishikariza buri muntu wese warebye filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri kuba yayisharinga kuri bagenzi be, nabo bakabasha kuba bareba ubutumwa bwiza buba mu filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Icyo nkusaba, niba wakunze filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, fata kino kiganiro ugisharinga ku nshuti zawe itanu, nazo zibashe kuba zareba filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri, zibone ubutumwa bwiza mu filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Buri wese ujya ureba filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri arabizi ko ubutumwa bwo ni ubwa nyabwo. Icya mbere, ubutumwa burimo ni ukuba utasuzugura umuntu uwo ari we wese ubonye mu nzira, cyangwa se ngo ube wamutesha agaciro ngo kubera ko uri kubona ko ari umukene, nta kintu yigirira. Twese duhurira mu nzira, abantu twese duhurira mu nzira imwe, ukabona bamwe bambaye nabi, cyangwa se ukabona bamwe ni abakozi bo mu rugo, ntukagire ngo ni uko ari abakene, ntukagire ngo ni uko mu rugo iwabo hari ikintu babuze. Ahubwo kuba baje gukora aho ngaho akazi ni uko nyine baba bashaka amafaranga yo kuba bikenuza mu buzima busanzwe, ni uko baba bashaka amafaranga yo kuba bakemuza utubazo twabo bafite mu buzima busanzwe. Rero. Niba uba wakurikiranye icyo kiganiro tukaba tugeze uyu munota turi kumwe, niba ufite umukozi wo mu rugo, niba hari umukozi ufite ugukorera mu rugo, ntukamusuzugure cyangwa se ngo ube wamufata ukundi kuntu, kandi nawe uri kubona uri umuntu nkawe, mwese muri ibiremwa, muri kiremwa muntu. Rero kuba uri umuntu ukaba ufite ubushobozi bw'amafaranga cyangwa se ukaba ufite ubutunzi, ukabona uwo mukozi wawe yaje kuba yakora aho ngaho, nawe si yaje kuba yakora aho ngaho iwawe hari ikindi ashaka, nawe ashaka ayo mafaranga ngo ube wamwishyura, nawe arebe utundi tubazo aba yifite mu buzima busanzwe, nawe abe yakwikemurira. Rero ubutumwa bwa mbere burimo ni ukuba utasuzugura buri muntu wese ubonye mu nzira ngo ube wamutesha agaciro, kubera ko ntabwo uba uzi icyo ari cyo, ntabwo uba uzi uwo ari we. Icyo uba uzi ni uko muba muhuriye aho ngaho mu nzira gusa, nta bundi buzima bwe bwo ku ruhande uba uzi. Rero ukurikira filime yacu Umukire mu Miliyoneri, wowe ukurikirana ibiganiro biri guca hano kuri Mutsiga Empire, ukaba waramfashije ukampa inkunga yawe ikomeye cyane, ukaba warakanze kuri buto ya subscribe, ndagushimira umuntu w'agaciro mu buzima bwanje, kandi ndagushimira umuntu w'intwari kuba warafashe umwanya wawe ugakanda kuri buto ya subscribe hano kuri Mutsiga Empire. Rero nanje niyo mpamvu ntazatezwa mu kuba nabakorera bende sensi z'ubwenge, niyo mpamvu ntazatezwa mu kuba nabaha ibintu bimeze neza hano kuri Mutsiga Empire ndetse no kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Rero njyewe mwari muri kugendana mu biganiro byose biba guca hano kuri Mutsiga Empire, njyewe mwari muri kumva hano kuri mikoro nitwa Niyo Nsenga Venke. Rero ntabatinde, kongera duhure kuri part 7 ya filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Ndabakunda cyane, mwari abantu b'agaciro hano kuri Mutsiga Empire.